taje bitego bibiri kubusa nako ubufaransa bitego bibiri kubusa umutoza Didier Deschamps ntabwo rebo yeni match amikare ari kugomba kwerekana kameme ku kipe y'ubufaransa ari brave de coque kameme ubutumwa bukomeye ku kipe y'igihugu y'Ubudage kipe izakira igihugu kizakira mu ero n'igikombe abadage ubundi bavuga ko mu muco wabo atari n'ibyubugusa mu muco wabo kintu kitwe insinzi gutsindwa ni ikintu bumva nyine bakumva ari ikintu kitakigoye nigiye cyose muri domaine zose z'ubuzima ubona ko ari abantu basunika cyane noneho bigeze muri football ho nta muntu utabikeka nibuke ero y'umwaka ushize eriheruka muri 2021 abadage baje cyo gihugu gihabwa amahirwe make mu bihugu twavuga biri giant mu mpira w'amaguru ariko ni kimwe mu bihugu byatunguye abantu benshi uyu munsi abantu nibongere kwitiranya ubudage kuko wenda n'ubutumwa bukomeye nubwo wenda batsinze abafaransa mu mikino isa naho ari ya gishuti ariko ibi birakwereka urwego rw'ubudage mwibuke ibi bintu bisa naho bigiye gutangira twabonye uyu mu jeune wo muri Madrid aza ninde uyu mu Toni Kroos twabonye Toni Kroos agaruka iyo uri kubona iyi equipe yurebye abakinnyi yakoresheje biganjemo abakinnyi bato n'abakinnyi bakuru n'umuzamu ntabwo ari umuntu bavuga ngo wenda umenyerewe kuri ugeranje na Manuel Neuer numwe mu bazamu bakiri bato batanga icyizere twabonye urwego rwa Kai Havertz rwongiye kwerekana ko ari umwe mu bakinnyi bashobora kugira icyo bafasha tubona Toni Kroos nyina garuka ku rwego rwiza ariko nanone nkibaza ku ikipe y'igihugu y'abafaransa ese ariko minota yatugendanye basaza nitwaba turi kwibeshya kikomeka kumbi nta kirimo minota yatugendanye icyo umuntu yavuga iyi ni match amikare ariko nanone match amikare sanodike le ntago bivuze gutsindwa cyane ni l'emporter la victoire ni gutsinda ntago wabwira abantu ngo ubufaransa buzakina wenda mu marushanwa ngo mu Budage ngo butsinde Budage utabanje gukubitira ikipe wawe nibiba bitse rero na Kai Havertz nibo baje kuba batsindira ikipe y'igihugu y'Ubudage yes ubwo nanone Brazil yatsindaga abongereza ibitego kimwe kubusa ubwongereza Kyle Walker yahise avamo nimate nakurikiye ikintu kirimo mutari kubona Kyle Walker eske umuntu iriya ni imvune cyangwa ni streak ni nka trick nkeka ko urumva mu byukuri yaba witwa busa tubyite ko ibyari ke nawe stera ari kwikoresha urabona yuko nago yari akarika valinze mu byukuri uyu mutoza witwa Southgate yegerezaga kureba the same case kuri hari Maguire soze kureba utu tuntu bagiye bagira nabwo yuko ni giye kizo cyo kubangureka bafata kalopo wenda ma equipe yari yabiteho kongari kenesa subira mu gihugu cy'Uburundi na Bukayo Saka ari yaso mabengeza we yagiye imbere cyane ni trick cyangwa nibyo aga ari trick ntago bangaba mu gihugu nta mind game irima ahubwo ikintu kiri mu gihugu ndabona ukubeshya kubera ikintu mutari kubona hari ukuntu umutoza w'ikipe y'igihugu yabongereza agiye kuri pressure itandukanye niyo yarari kubera ko ubu bagiye kumutega hero rubanga aramutse adatsinzeho biragoye koze yazabutse kiriya gitego yahushije Vini ariko twabonye none umuntu witwa Endrick ashobora kuba rumwe mu bakinyi beza baba bakina imbere isi yabigiye gutunga muri iyi minsi nyuma yabahise dushobora kuba tujye kubona umukinyi mwiza ariko akabamo ikibazo none kibaza ngo ababongereza aricyo ndi kugarukaho cyane ababongereza aho niba bari kudushuka bikazarangira n'ubundi ntanu kuri bageze nabibwiye abantu ko mu gihe cyose ubundi urebye amakipe batwara naye umva reka nkubwire nge nakoze analyse nuko nubwo amasaha iminota yatugenda nahoze ndeba analyse urebye amakipe y'ibihugu umukinnyi ku mukinnyi uziko abakinnyi b'ubwongereza aribo bahenze cyane none baje de Bellingham baka Harry Kane Bukayo Saka Kyle Walker urumva Phil Foden John Stones aba bakinnyi bose batandukanye nubwo ngo ama equipe nationale abongereza muri iyi myaka 6 yose ishize bafite equipe nziza cyane niba adatwari igikorero y'uyu mwaka ubundi guhera 2017 abongereza buri abagerekano kitwa gutegura wibuke ko 2017 rwatwaye igikombe cy'isi cy'abatani imyaka 17 n'icyaba 20 barateguye nyine bafite size equipe se sababa bafite abana beza ariko uyu mutoza no gushidikanyaho iki kibazo wenda kimvune tuvuze Hari Kane yaba arimo Bukayo Saka arimo umva
ariko n'umutoza bamushidikanyaho gina mutoza ntakigenda mutoza ntakigenda Southgate ubundi ubwongereza bagakwiye FA yagakwiye guhagarika uyu mutoza bagashaka umutoza ugendanye ni na vision ahubwo ikibazo ni umutoza arasha ntago dufata wenda Didier Southgate mu mugezi umutoza koko utagize oya ntakirimo ntacyo none se ni cyari yacu tutamubona abagejeje kimwe cyakabiri ubuse wamugereranye na Didier Deschamps mu France iyi aya matsinda ya Copa America nabonye yagiye hagaragara hope na yamuhaye mukanya ariyo dusorezaho na matsinda ane itsinda rya mbere rimo Argentine Peru Chile na Canada itsinda rya kabiri rimo Mexico Equateur Venezuela na Jamaica itsinda rya gatatu rimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika Uruguay Panama na Bolivia hanyuma Brazil mu itsinda rya kane Colombia Paraguay na Costa Rica nguko uko amatsinda itsinda ry'urupfu niringi iwabo mu itsinda mbona ry'urupfu rimo Argentine na Chile Oh yes. None se ubwo wabonye irya Colombia na Brazil na Colombia na Paraguay. Reka na Paraguay birya ntiyoroshye kandi Costa Rica nayo Costa Rica nayo ntabwo ari igihugu cyasubiye. Wenda cyasubiye. Me ritsinda dini ryo rikaze. Ariko na A urabona ko harimo akabu. Ariko rino tsinda rya C iri gushatse yayobora. C. Uruguay nyine. Ubwo ubundi Bolivia yakugora wenda iri muri kuri ya stade ya. Bolivia itunga stade ibera mu. Ariko ndari tsinda ryoroshye ni rya Mexico. Venezuela na Jamaica ni Jamaica se bazababye nareke ntakirimo America izabiri nanuza izabiri mu rugo bizaba bigize bizaba bisona ubundi irigwe na America muri itsinda rya so reka dusoze mu gusoza dusoma ubutumwa hari utwoheje ubutumwa ati mwiriwe amavubu ubundi niyo yanje wa undi uvuze ngo amavubu bazatungurana nayo yitungure ubwo urumva ko bitandukanye n'uyu hanyuma uyu nguye ati mwiriwe